n'umusaruro kuganyo kugira ko ngo ubona mutumye barekute ku ikipe mufashe mu by'ukuri igihe gitaje bon ngira ngo umupira buriya ifo ko wemera ibi birimo kuba yes reka twemere ko tutangiye buhororo bitameze neza reka twemere kuko mu mupira bibaho ntabwo ari Lyon Sport gusa za Manchester za Arsenal ekipe zose reka twemere solution tuyishakire ku kibuga n'ahantu yes yes coach ekipe mu mazi ko mu kibuga z'itego bibiri twaje kubona cyo muri rusange tactiquement kiba kucije sasa ezwi urasari kuri Yusuf aya madeze bitatwaje kubona ukora remplacement c'est aussi plus offensif washaka solution mu rwego offensif bakon signaliser ici ku bahungu bawe est-ce que ça a donné qu'est-ce qui n'a pas marché tutangire kuri gihe Brassard yes ni keve ashaze kumuha amuhe morale ni mushaka ibindi ni just morale eba Yusuf eba na dakwize eba na jete dole Brassard parce que twakoraga imyitozo eba na musu mwe nzaba kapiteni kuri ibyo Creve aravuga eba na reka muhe Brassard comme ça adukore ibintu byiza imbere just ntabwo twahinduye kapiteni kakabiri wambaje non muri groupe normalement tufite comité de jouer nimba twabivugane twese tukumvikana tumuhe morale petit adukore ibintu byiza imbere nta kibazo kibinye tuje tactique buriya Kiyovu yadutegereza urumva kafata imipira gakina long pass n'ubwa mbere dukina umupira mwiza ariko n'ubwa mbere dutsindwa tubije gutyo kuko reba imipira yose ni imipira twatakaje turimo gukina muri rusange muri ekipe ingene twakinye nje nishimye ingene twakinye ahubwo ntabwo ko okazio twabonye twashyize mu bitego n'ibyo gusa nimushaka ahandi n'ibyo urumva kuko okazio rero ni Kiyovu yabonye ni imipira bateraga imbere ariko okazio twabonye hano za Kevin ni imipira organizasiyo itangiye inyuma hagati ikajya imbere kwa Karim ikaza ni ibintu twakoraga mu myitozo sasa realization niyo itabaye neza gusa yes efficacité mbere gitego cya gatatu changement nta koze normalement umaze gutsinda kuzibiri biki ugenda kuzibiri imbere ushaka igitego nicyo cyo cyabaye yes hanyuma ikindi reka mvuge kwa Iranzi kuko ntabwo yakinye nabi ntabwo matatu yakinye nabi nuko twashaka ko tushyiraho izindi mbaraga kandi yari yabona ni karto jone twatinyaga ko yabona iyindi karto jone coach yes inshuti mwakinnye yarebye kuza ku munsi wa karindwi wa shampiyona bigaragara ko turabona 11 nuko ariko icyo kibazo mwagiye mureka aba 11 ndabafite ninde reka nkubaze we utazana ibibazo hano ninde wabonye uno munsi yatangiye ataratangira macho reka kushaka ibintu bidahari Adolf amaze iminsi adakina urumva Rusizi kubera ikibuga ni tekinisiye yari ikibuga kiramugora mwagiye mureka ibi bintu byo kuzana polemike nimuzane polemike tufite 11 itangira baje uno munsi twatangije 11 bari sawa kandi batangira match reka icyo kibazo sasa bazi ikibazo cy'umupira pano kubaza ibibazo by'amatiku hano coach muri match nyinshi tumaze kureba za Lyon Sport twari turi kumwe n'Rusizi unagarutse ubwa ku kibazo cy'abataka badashobora nyine gushyira muri fili kandi nicyo gisobanuro cy'umukino Lyon Sport wabayemo ya mbere yatwamubaye ateza amanota 73 n'izindi zose tuzi mu myaka yewe ni ikipe zigira ba nimero 9 bari tipike bayitsindira ibitego mu buryo buhoraho nkubona ko ukeneye rutahizamu ntabwo nkeneye rutahizamu reka tusubire inyuma kwa ndabasubiza inyuma haje ekipe Lyon Sport itari idahari ndaza nsanga bamaze kurekrita abakinnyi nka batatu dushaka kurekrita abandi amafaranga ntayo urumva nsanga abakinnyi batafite niveau ya Lyon Sport ngira ngo nirukanye hafi 90 urumva buri munsi nirukana 10 nuko iminsi irimo kugenda sinzi ko urimo kubyumva twagize une semaine avant championnat tutarabona abakinnyi nka 25 beza urumva ibintu byose bishire hariya urebe ni Lyon Sport ya mbere niko byagendaga Lyon Sport ya mbere ingene byagendaga organisation yari before 2 mois ugasanga ubonye uyu mukojeje test ariko za match na yindi gahuna ngomba kugira ifoko tukira match amigari bidufashe tubone barya 28 basi
Est-ce que 28 barahagije bameze nka babariye? C'est pas la même chose. Ce n'est pas la même chose. Reka sasa ku comparer Rayon Sport ya hariya nuno inemise. Ikiri abufite abataka. Ubona ko batereka. Normalement ataka dufite. Abataka bose umwaraki no musa kavunika. Uyu sanoga kinyu no musi yaje avuye mu mvune hafi ameza abiri. Ntabwo yafata rythme mu misi ibiri. Abantu bakina umupira babizi. Mwagiye mushaka ibibazo bijya direct mu mupira. Urumva? Baze ibibazo by'umupira bifasha abafana ba Rayon Sport bumve ko hari kintu cyabaye n'icyo turimo gukora. Apara kubaza ibibazo ngo sinziye. Coach, coach. Coach, ntabwo ari uguhangana. Tugira ngo n'abaturage bumva ibitekerezo by'umutoza. Tumenyereye ko gutsinda ni byiza kuri ekipa. Gutsindwa kenshi responsibility y'umupira w'amaguru. N'umutoza ndabizi. None kuri muvuga ko ikipe wageze ku munsi wa nyuma wo gutangira shampiyona utarabona ikipe utarabona abakinnyi ikipe yose. Eske nibyo navuze? Avance me yes serious nta amafaranga akundi uzana umukinnyi amafaranga yabuze ko muri urategereza Olivier signe ryari reka ngo example ejo bundi ni kubera iki amafaranga basa papa ntabwo wumva ntabwo wumva ikibazo cyane Sasa ndi hariya urumva nkubwire nimba hari ibintu biri exact biri hari urumva hakaba abakinyi baza gukora test urumva ntabwo normalement reka nkubwire ikintu utazi mbere wasangaga manager ni wazana umukinyi muri ekipa akakora test urumva sasa ubu hari ikibazo aba bari ba manager bashakaga ko Rayon Sport itanga amafaranga ya tike urumva bakazana umukinyi Rayon Sport ntabwo yatanga yafata responsibility gutanga amafaranga ya tike utazi umukinyi aho avuye utaramubona icyo uracyumva ça veut dire que uranyugwa na babandi baje ukabakora test kuko wakubwiye umukinyi ari muri Cameroon tutanga itike Rayon Sport ikakubwira bana ba manager w'umukinyi aza amwishyura itike Rayon Sport mamaje akakubwira nimba atishyura tike ntabwo azi Sizi kuri mu kubyumva. Ikibazo ni ubuyobozi. No, ikibazo nuko ubushobozi ni buke papa. Yes. Twaje gushaka hano. Tutashe match ya APR DB mu Rwanda utakaje classic mu Rwanda. Deuxième défaite vuga go to point papa. Hein, deuxième défaite. Deuxième défaite. Aha. Habwo ubona ko ushobora gutakaza kazi babantu batoza. Utakaza kazi. Utakaza kazi. Abatoza bose baza. Bafungura valise inusu. Ushobora kugenda ko mushobora gusigara. Umutoza utara uturirikwa mu kazi. Ntabwo uri umutoza Mourinho yarirukanywe ejo bundi wa Manchester yirukanywe c'est pas la fin du monde est-ce que kwirukanwa kwa Masudi niyo izatari ndo yibaza bizakemuka il faut savoir ça papa la vie ubuzima n'ubwimana ngo utanga ntabwo ari yeti ngo ni kanaka ni kanaka hari ikindi kibazo merci beaucoup